tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndeye nawe birakureba umva re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ubuyobozi bw'ukuri umugore yifuza ku mugabo. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka, ndagushima ko wabanye natwe ukaturinda, ukomeze kutwunganira by'umwihariko, nkweretse imiryango inkurikiye ngo ubane nayo, uhe abayigize kukumenya no kuyoborwa nawe, bityo buri wese abashe kurangiza inshingano asabwa mu muryango we. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Icyo umugore aba yifuza ku mugabo we mu bigendanye n'uburyo ayobora urugo ni ukuyoboza ab'urugo urukundo. Ushobora kwibaza uko umugabo yakomeza kugira igitsure kandi akanagira urukundo. Hari abagabo rwose bashobora gufata ibyemezo bikarishye iyo bibaye ngombwa mu rugo kandi badakuyeho ko babuze urukundo. Bya byemezo bafata bikomeye bakabikorana urukundo kugira ngo umuryango ukomeze gukora neza cyangwa kuyoborwa neza. Umugore wese rero uko yaba ameze kose, yarize, atarize, ajijutse, yifuza umugabo ufata ibyemezo biteza imbere urugo kandi akifuza umugabo ugaragaza ko koko urwo rugo rurimo umugabo ariko udahutaza abo mu rugo, ahubwo urinda ubusugire bw'urugo. Kugira ngo umugabo amere atyo rero agomba kubanza kuyoborwa n'Imana, noneho akabasha kuyobora ab'urugo rwe mu munezero. Mwibuke ko kugira ngo umugabo ahinduke abe umugabo mwiza uyobora ab'urugo rwe neza, ntabwo bituruka ku nkeke umugore amushyiraho, ntabwo bituruka ku kuba umugore yabimusaba cyangwa undi wese, ahubwo bituruka ku cyemezo umugabo afata ubwe ku giti cye, agahitamo kuyobora ab'umuryango we mu rukundo bidakuyeho igitsure cy'umugabo kandi igitsure kidakomeretsa abo mu rugo. Hari ibintu bimwe na bimwe abagore bajya binubira mu buyobozi bw'abagabo babo, bakavuga ko umugabo adakwiye icyubahiro kubera ko nawe atiyubashye, inshingano ze ntazo yarangije, abo mu rugo bamubona rimwe na rimwe yabaye nka ya nyenyeri ya kibuno umwe, badashobora gufata ibyemezo bireba urugo hamwe, abadashyira mu kuri, hari abarakara vuba, abikunda n'abandi batarabanya kuri. Umugore ubona ko bikomeye kubaha umugabo umeze atyo, agomba kumenya gutandukanya imyitwarire y'umugabo n'umwanya afite mu muryango. Agomba kumwubaha akamwubahira umwanya afite mu muryango nk'umuyobozi w'urugo, nubwo akeneye guhindura imico n'imyitwarire ye mu rugo. Kugira ngo byumve, reka dutange urugero rufatika. Niba umuntu atwaye ikinyabiziga cyangwa imodoka akagendera mu muvuduko uri hejuru, yarangiza abapolisi bakamufata bakamuca amande, no kuvuga bakamwandikira ko yarengeje umuvuduko. Ndakeka ko utakwanga kwakira ka gapapuro umupolisi aguha
ko kuzajya kwishyuriraho amande kuko yakaguhaye wenda yararakaye umusaba imbabazi arazikwima kuba ari umupolisi ahagarariye amategeko yo mu muhanda niyo mpamvu wubaha ukakira ko gapapuro utitaye ku myitwarire ye ahubwo wubashye umwanya afite kandi ahabwa n'itegeko niyo mpamvu rero twubaha abapolisi kubera umwanya bahagazemo nubwo waba udakunza umuntu wambaye uwo mwambaro cyangwa ko yitwaye cyangwa ko yakugaragarije amarangamutima ye cyangwa ko yakubwiye ameze cyangwa uburakari yakweretse ariko wubaha icyemezo afashe kubera umwanya afite ni ukuvuga ko ako kazi akora cyangwa iyo pozisiyo arimo niyo wubaha utitaye kuko ku myitwarire we yagaragaje no mu muryango rero niko bimeze twubaha umugabo twagombye kubaha abagabo kuko Imana yabagize abayobozi b'imiryango ntabwo tububaha kuko bitwaye neza nubwo yabafite imyitwarire imwe n'imwe utishimiye cyangwa itari myiza ibyo ntibiha uburenganzira umugore bwo kutubaha umugabo we Imana izakubaza uko witwaye mu nshingano yagusabye ku mugabo wawe ntabwo rero uzasubiza ngo sinamugandukiye kuko atahahiraga urugo kuko atabaga mu rugo kuko yatahaga atinzi oya rangiza inshingano zawe ubundi uje ku mavi wereke Imana ibikugoye kuko niyo yamuremye uyisabe no guhindura umutima we yibuke ko nawe ari inshingano ze kuyobora urugo rwe neza hari rero n'abagore babona abagabo babo badafata ibyemezo bagenda biguru ntege mu byemezo by'urugo bagahitamo kuba ari bo abo ndavuga abo bagore nyine bafata ya mbere mu byemezo bireba urugo uzasanga rimwe na rimwe abagabo babihorera kuko baba badashaka intonganya noneho bagaha abagore babo rugari maze abagore bakaza gusanga bavunika cyane kuko ibintu byose baba babona bibareba ugasanga bacitse intege mu gihe gito noneho bagakenera uwabagabanyiriza imirimo icyo gihe rero iyo bamaze gucika intege nibwo bashobora kwibuka ko umugabo hari icyo yamara mu bibazo byo mu rugo ikibazo gikomeye nuko umugore yumva ko afite umutekano igihe cyose ayobowe n'umugabo akeneye kandi yifuza umuyobozi waba hejuru ye akaba ari ureberera byose no mu murima wa Edeni Imana yabivuze ityo igihe yaganiraga na Eva nkuko tubona mu gitabo cy'itangiriro gice cya gatatu umurongo wa 16 haravuga ngo kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti kugwiza nzagwiza umubabaro wawe ufite inda uzajya ubyara abana ubabara kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara akenshi abagabo bafata inshingano zabo iyo babonye ko abagore bemera koko ari inshingano yabo ariko ni kenshi abagore bajye bashaka gufata izo nshingano nkuko twabivuze iyo babonye ko abagabo babo babigendamo gahoro ariko siko bikwiye niyo umugabo yaba bigendamo gahoro akeneye umugore w'umunyabwenge umutera imbaraga mu ntege ze nke akagenda ashima ibyemezo bito bito bikozwe n'umugabo bityo bikamutera imbaraga zo gukora n'ibinini hari abagore bashobora kuvuga ngo umugabo wanje icyagerageje cyose ntigicamo nta byemezo afata bifatika kandi byo bigahoraho fata umwanya wisuzume urebe niba nta ruhare rwawe rurimo kuko niba umugabo azana ibyifuzo yabitekerejeho birebana n'iterambere ry'urugo wowe ugatangira kumuca intege ko atari byo cyangwa ko bitakunda cyo gihe ntabwo urimo kumufasha yakwimye amatwi akabishyira mu bikorwa akagira ibyago ntibigende uko abyifuza usanga umugore atangira kunyega umugabo ngo nari nakubwiye rwose ntacyo wakora kizima icyo gihe rero umugore ntabwo arimo kurangiza inshingano ze zo kubaha umugabo kuko aramutse amwubashye akagira ibyago ntiwamunyega ahubwo wamubwira uti komera bibaho tuzongere tugerageze wenda bizacamo undi mugore ashobora kuvuga ati umugabo wanje si umukirisitu
ibi akabigira intwaro yo kutagandukira umugabo we kuko yumva ntaho bahuriye kuko atari umukirisitu bityo nibyo yasabwa n'umuntu yita umupagani ntiyabishyira mu bikorwa usanga akenshi uwo mugore apimira umugabo we uburyo yitabira amateraniro uburyo yiga bibiliya niba yaravutse ubwa kabiri cyangwa taravutse ubwa kabiri uburyo aha uburere abana n'ibindi umugore rero kugandukira umugabo we yita ko atari umukristo kandi we yumva ari umukirisitu biraruhije uko akomeza kubaho yumva ntacyo yavugana n'umupagani bituma umugabo atangira kutumva ubukirisitu bw'umugore we akibaza iyo mana akorera iyariyo bikamuyobera kubera ko atarimo kumwerera imbuto kandi aramutse agandutse akamwerera imbuto byatuma na wa mugabo arushaho kumenya koko neza Imana umugore we asenga bityo akaba yarukora umutima w'umugabo we Bibiliya itanga umucyo kuri iyi ngingo nkuko tubibona mu gitabo cya mbere cya Petero gice cya gatatu umurongo wa mbere ngo namwe bagore nuko mugandukire abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareshywe n'ingeso nziza z'abagore babo nubwo baba ari nta jambo bavuze iyi nama nziza yageragejwe n'itorero rimwe ryo mu gihugu cya Brazil hari igiterane cy'ububyutsi ariko icyagaragayemo nuko abagore benshi bazaga bonyine batazanye n'abatware babo abandi bagabo ugasanga batabyitayeho ngo babihe agaciro umuyobozi w'icyo giterane nyuma yo kuganira nabo babyeyi yaje gusanga impamvu abagabo bataza ari uko batabona ubukirisitu bw'abagore babo ngo bari abakirisitu ku bw'izina gusa ariko nyuma yo kwigishwa aya magambo yo muri Petero byatumye bahinduka mu mico noneho batangira kwerera imbuto abagabo babo amateraniro yarangiye hari umubare munini w'abagabo bakiriye Yesu kubw'impinduka z'abagore babo kuganduka k'umugore kugira aho kugarukira ntabwo umugore agomba kubaha umugabo umutegeka n'ibidahuye n'ijambo ry'Imana Imana yaremanye umugore ubwenge kugira ngo abashe kumenya icyiza n'ikibi igihe rero umugabo agusaba gukora ikibi ntiwavuga ngo nemeye kugikora kugira ngo nkunde ngandukire umugabo nubahirize isezerano rinsaba kugandukira uwo mwashakanye hari ibintu bitandukanye umugabo ashobora gushaka gukora kandi akeneye kubifashwamo n'umugore icyo gihe rero naho umugore kureba niba ibyo bintu bidahabanye n'ijambo ry'Imana murabizi ko umugore ndetse n'umugabo bagomba kurinda abana babo icyabangiza niba rero umugabo aramutse ari we nyirabayazana wo kwangiza abana be umugore ntiyamuhishira mu rwego rwo kumwubaha umugore agomba rero guharanira uburenganzira no kurengera umwana kandi atamuteranije na se umubyara ni byiza rero ko umugore iyo byagenze nka gutyo ashobora gusobanura mu magambo yoroheje akabwira umwana ko papa atabona ibintu kimwe nawe ariko ko bagomba kumwihanganira bakamuha umwanya bakamusengera nkuko Yesu nawe abihanganira mu bibi bakora agakomeza kubaha amahirwe yo kuba babivamo abikoze mu rukundo kandi mu magambo yoroshye agomba gusobanurira umwana ku buryo umwana akomeza kubaha se ndetse no mu bihe biruhije umugabo ashobora gusaba umugore we kujyana aho bareba za filime zitari nziza ndetse harimo n'izurukoza soni cyangwa se akaba yamusaba kujyana nawe aho babyina aho twita mu yandi magambo mu tubyiniro kujyana nawe aho bakinira imikino y'amahirwe cyangwa ikindi kintu cyari cyo cyose cyaba cyangiza ubwenge bw'umuntu umugore agomba gusubiza umugabo yitonze amwubashye mu rukundo ko we adashobora kumuherekeza muri ibyo bintu kuko yirinda ko byakwangiza intekerezo ze ntabashe kugumana ubushobozi bwo gukomeza kwita ku bagize urugo agakoresha amagambo aboneka mu ijambo ry'Imana mu rwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya 5:19 kugeza kwa 21 ngo dore imirimo ya kamere iragaragara niyi gusambana gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke no gusenga ibishushanyo no kuroga
no kwangana no gutongana mishyari n'umujinya n'amahane no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanwa no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare nk'uko nababwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Ntabwo rero aba agomba kumwumvira iyo mujyana mu bikorwa nk'ibyo bidahesha Imana icyubahiro. Ariko guhita umusuzugura gusa ngo ntaho njyanye nawe n'ibyo bapagani, oya, mwerekeshe ibikorwa, umwereke n'icyo ushingiraho, musobanurire n'impamvu y'icyemezo cyawe. Ikindi umugore agomba kwirinda guca imanza ngo atangire gucyurira umugabo we ndetse no kumuhamya icyaha, kuko guca imanza ari ukwa Mwuka Wera. Niyo mpamvu agomba kwirinda kumushinja agahakana mu rukundo. Niba umugore ashatse kujya muri gahunda z'itorero umugabo akanga kumuha uruhushya cyangwa kumuherekezayo, ntibitume agenda arakaye, ahubwo amusezereho neza kandi abikorane urukundo, akomeze no kumugaragariza urukundo nubwo yaba ataguherekeje muri izo gahunda zawe kandi witaga ko ari nziza. Ikindi, niba umugore ushaka kujyana abana muri gahunda z'itorero ryawe, ujye ubanza ubivugane n'umugabo kandi wibuke ko abo bana mwese mubafiteho uburenganzira bungana. Niyo mpamvu ari byiza ko ubiganira n'umugabo ukabimusaba mukabikora mwabyumvikanyeho. Niba ari gahunda yo gusengesha abana, igihe umugabo atafashe iya mbere ngo abikore, umugore arahari ngo abe ari we uyobora iyo gahunda yo gusenga mu muryango. Icyo uyu mugore yagombye kurwanaho ni ugukomeza kugaragariza icyubahiro umugabo we ndetse agafasha n'abana kwiga no kubaha papa wabo. Umugore uri guhura n'iki kibazo rero akeneye kugira ibihe by'umwihariko by'amasengesho kugira ngo agire umushyikirano ukomeye n'Imana, imubashishe kuganduka no kumubera umuyobozi mu byemezo bitandukanye agenda afata. Ntakeneye gutangariza umugabo we ko agiye kumusengera ko arimo kuvugana n'Imana, ahubwo akeneye kugira ibihe by'umwihariko bye bwite, abo muryango we cyangwa abo mu rugo bakagenda babona ubuhamya bw'imbuto arimo kwera, aho kubisakuza gusa ahubwo bakabona ibikorwa biri kuva mu mpinduka agaragaza umubano we n'Imana. Katurebe urugero rumwe rw'umuryango wagize ikibazo unaniwe kumvikanaho. Umugabo n'umugore nyuma yo gukora ubukwe, umugore yifuzaga ko bahita babyara ako kanya Imana iramutse bahaye umugisha, ariko umugabo we siko yabibonaga, yifuzaga ko bategereza imyaka mike mbere y'uko batangira kubyara. Bananiwe kumvikana kuri icyo kibazo, biba ngombwa ko bashaka inama kubajyanama mu by'imitekerereze. Mu gihe bari bakiri muri icyo kibazo bafashwa n'iyo mpuguke ariko batarafata umwanzuro, havutse ikindi kibazo cy'aho bajya kurangiriza iminsi mikuru y'umwaka y'ubunani, umugabo agashaka ko baguma mu rugo rwabo ariko umugore akifuza ko yajya kuyirangiriza iwabo ari kumwe n'ababyeyi be. Ati, nibwo nshyingirwa, n'ubwa mbere ngiye kurangiriza umwaka tutari kumwe nk'umuryango, mbabarira, uyu mwaka nongere ngiye kurangizanya nabo, dore maze igihe mbana nawe, ngiye kurangizanya nabo umwaka, nzagaruka iwe umwaka utaha, ntibizasubira. Icyo kibazo nacyo bagerageje kureba uburyo babyumvikanaho bagahitamo ahantu hamwe, ariko nacyo kirananirana, buri wese akomeza guhagarara ku cyifuzo cye. Uyu muryango ntabwo wari wakamenya ko iyo umuntu ashinze urugo agomba gutangira kwiga kwigomwa rimwe na rimwe ibintu unakunda kugira ngo mugenzi wawe agubwe neza. Igihe iyo mpuguke yabafashaga kureka kureba buri wese ku giti cye, ahubwo akareba no mu cyimbo cya mugenzi we, batangiye kubona ko buri wese afitemo kwikunda. Noneho umugore yiga kugandukira umugabo, yatamusaba ibibi, hanyuma gahunda yo kujya kureba iwabo mu minsi mikuru kugira ngo arajye kurangiriza umwaka ayivaho, yemera kuzaguma mu rugo hamwe n'umutware we nk'uko yabyifuzaga. Umutware aranezerwa cyane ko umugore yubashye icyifuzo cye, ndetse kubera ibyishimo byamurenze
ahita amwizeza ko ibiruhuko bitaha bazajya gusura iwabo bose bakajyana bakajya kurangiriza umwaka wabo w'umugore. Ndetse ko na wa mwana umugore yifuzaga ko babyara vuba vuba, ariko umugabo yari yaranze abitanya ko byazajya nyuma y'imyaka ibiri, ahita amubwira ko icyo gikorwa nacyo bagomba kugishyira mu bikorwa muri icyo gihe cy'ibiruhuko bari mu rugo, aho kugitegereza imyaka ibiri ahubwo ko bagiye guhita babyara uwo mwana ko kanya nk'uko umugabo yabyifuzaga. Kuganduka k'uyu mugore kwatumye ibibazo atumvaga kimwe n'umugabo we bisubizwa kandi hatabaye amahane. Tugomba rero rimwe na rimwe cyangwa buri teka gufatirawe ni buri teka ntabwo ari rimwe na rimwe, tugomba gufatira urugero kuri Kristo, tukubaha Imana mbere ya byose, tukubaha abatuyobora mu nzego izo arizo zose, tukubaha abafasha bacu, tukubaha ndavuga abagabo cyangwa abagore bakubahana, tukubaha abantu bakuze nk'uko umuco bidusaba, ndetse tukubaha nabo tubana haba mu miryango yacu cyangwa aho dukora, tukubahira umuntu ko ari ikiremwa Imana yaremye, tukubaha nabo turuta. Ibyo bizadufasha kubyimenyereza bibe umuco, kuko umuntu wese agomba kubahwa urwego yaba arimo urwo ari rwo rwose. Ibi bizakunda cyane cyane hagati y'abashakanye igihe buri wese yumva ko mugenzi we afite uburenganzira bungana n'ubwe, icyo wifuza ko bakugirira nawe ujye ukigirira abandi. Birababaje ko umugabo yakwifuza kubahwa ariko we ntiyubahe abo babana, niyo mpamvu akeneye kubagaragariza urukundo kandi ntiyarugaragaza atabubaha, byose birajyana. Ubuyobozi umugore akeneye rero ni umugabo uyoborana urukundo, maze n'umugore akaganduka nta gahato, aho abagize umuryango babana neza. Ntabwo umuryango ari ahantu abawugize bumva ko hari bari mu irushanwa, aho ugize icyo akora yumva ko agomba kubigira urwitwazo rwo kuvuga ngo nakoze iki ejo, nakoze iki ejo bundi, ninjye buri teka ugira nya na gutya. Oya, yego urabikora ariko urimo urikorera, kandi n'inyungu ni mu nyungu zawe. Niba mugenzi wawe atabikoze, ni byiza kumwumva no kumenya uko ateye, ubundi ukamusabira kugira ngo ubashe gukomeza kubona imbaraga zo gukomeza gukora neza no kubwo mubana mwuka wera yamuhindura. Ibyo nibyo bizaguha amahoro mu mutima, bitume utuza, ubundi ukorera urugo rwawe unezerewe. Ikiganiro cyacu gihagarariye aha naho ubutaha. Wari kumwe na Gata Ruhangara. Data wera, fasha ingo zubatswe zose ngo ziyoborwe nawe, maze abazigize bishimire kunezererwa mu miryango yabo, bahe gukundana, kumvikana no gushyira hamwe kugira ngo babashe kuyobora abana babo uko bikwiye, maze ubwo uzaba ugarutse bazaba kumurikire. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Tekereza neza, ugira ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.